ashimwe bene data, nongeye kunezererwa cyane kubona umwanya wo gusangira namwe ijambo ry'Imana. Uyu munsi twasomye muri Yosuwa ibice by'ingo kugera ku 8, dusoma muri Zaburi 69, dusoma n'Abakorinto ba mbere ibice 5. N'amagambo menshi kandi meza y'umumaro, amwe mu yamfashije rero niyo ngiye kubasangiza muri uyu mwanya. Hari muri Yosuwa ibice 7:12 haravuga ngo nicyo gituma Abisiraheli batabasha guhagarara imbere y'abisha babo, bakabaha ibitugu kuko bahindutse ibivume, ndetse sinzongera kubana namwe ukundi keretse murimbuye ikivume mukagikura muri mwebwe. Imana ishimwe cyane. Ahangaha amagambo y'Imana ari kutubwira ukuntu ngo Akani ngo yafashe ku byashinganywe, kwanyuma Imana ikabavamo, Imana ikabatera umugongo. Ahangaha Imana iri kubabwira ngo sinzo muri kino gice cya 7 ugisomye cyose niyo kikwereka ukuntu Imana ngo yari yafashe n'umwanzuro kutazongera kwa muri bukundi, yo kutazongera kubitaho ukundi, yo kubatera umugongo uko bari bakoze ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Imana itufashe cyane. Ahangaha ngo bagiye gutera, ngo bageze kuri Ayi, ngo nubwo bari abantu bakira ngo ari kubera bananira kubatsinda kuko Imana yari yavuye muri bo. Imana iturengere. Ibi ngibi ni bitwereka yuko iminsi yose umuntu atari kumwe n'Imana ntaho twagera, nacyo twashobora. Kandi ikintu cyonyine gishobora kudukura hagati y'Imana ni icyaha. Ahangaha ijambo ry'Imana riri kutubwira ukuntu ngo uwari wibye ibyashinganywe ngo niyo mpamvu yatumye Imana iva muri bo. Imana ntiyavanywe muri bo nuko bari mu butayu, Imana ntiyavanywe muri bo nuko bari mu rugendo cyangwa bari muri Egiputa, ko muri Egiputa Imana ari kumwe nabo, mu butayu Imana yari kumwe nabo. Ikintu cyonyine cyakubakwiyeho Imana nuko bakoze ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Imana tugiye neza cyane. Bene data, ndagira ngo uyu munsi none twongere twibutsanye, ntago ibigeragezo byagukura ku Mana, ntago ubuzima bwiza bwa gukura ku Mana, ikintu cyonyine cyagukura ku Mana ni cyaha. Imana itugire neza. Ubwo rero ni nahaco kugira ngo tumenye ukuntu twitwara mu gihe cy'ibisubizo cyangwa mu gihe cy'ibigeragezo, tukirinda ibyaha kugira ngo Uwiteka agume muri twebwe, kuko umunsi Uwiteka yaduteye umugongo byose bizaturanira, ibyo twashoraga bizaturanira, ibigaragara nk'ibyoroshye bizaturanira. Imana itugire neza cyane. Ahangaha ku gice cy'umunani 8 hatubwiye ngo Uwiteka ngo abwira Yosuwa ati ntutinye kandi nuko ku mutima, ngo jyana ingabo zose uhaguruke utere kuri Ayi, umenye ko nshyize umwami wawe n'abantu be n'umudugudu we n'igihugu mu maboko yawe. Imana itugire neza cyane. Ngo nyuma yuko Yosuwa yinginze Imana ngo ibagarukire Abisirayeli, Imana yambwiye ngo mwishakemo umuntu wakoze ibyangwa n'amaso yanjye, mwihane, nimumara kwihana nzagaruka muri mwebwe nzongeramo Imana yanyu. Ngo nuko bamaze kubikora rero, bamara kubona ko Akani ari we wibye, nawe arabyemera, maze kumukura muri bo. Ahangaha ku gice cy'umunani 1, niho Uwiteka yongeye kugaruka kuri Mose aramubwira ngo ntutinye kandi ntuko ku mutima, ngo jyana ingabo ngutere, ngo umenye yuko ushyize umwami waho n'abantu be n'umudugudu n'igihugu cye maboko yawe. Imana ishimwe cyane. Ibi ni ibintu bitwereka yuko umunsi twemereye Imana tugaca bugufi, tukana ibyaha byacu, tukiyeza, Imana izongera igaruke muri twebwe. Muri make, ntabwo Imana yanga umunyabyaha, ahubwo yanga icyaha. Umunsi umunyabyaha yaretse icyaha, umunsi twaretse imirimo yacu mibi, Uwiteka azongera tugarukire, kandi azatugarukira yongere adutsindishirize, yongere atubere Imana. Imana ishimwe cyane. Hanyuma kuri Zaburi 69:5 niho hatubwiye ngo niho ni Zaburi ya Dawidi yari kubwira Imana ngo Mana ngo niwe uzi ngo upfu bwanjye, ngo ibyaha byanjye ntubihishwe. Imana ishimwe cyane. Nakunze ukuntu Dawidi yaciye bugufi cyane, akemera ibyaha byiwe, ntatangire ku hari ukuntu dufite ukuntu dufite ni nka moyen de defense, y'ukuntu tudashaka kwemera yuko twakoze ibyaha, ngo dushaka kuba impamvu Imana yatumye dukora ibyo bintu. Ariko Dawidi yari umwami, ariko aca bugufi cyane no kurambarara hasi, avuga ngo Uwiteka we Mana yanjye, ni wowe uzi ubupfu bwanjye, ibyaha byanjye ntubishwe. Imana ishimwe cyane. Icyama natwe tukajya muri uyu mwuka wo guca bugufi nka Dawidi, kuko tuzi n'ubundi Imana byose irabibona, tugaca bugufi kugira ngo Imana ibashe kutweza itugarukeho, kuko ituvuyeho nta kintu na kimwe twashobora gukora. Imana tugiye neza cyane. Hanyuma turasoreza muri Bakorinto 5:5 haravuga ngo ariko tujye ngo tuziririze iminsi mikuru dufite umusemburo wa kera cyangwa
umusemburo ari wo gomwa nibibi ahubwo tugire imitsima idasembuwe ari wo kuri no kutaryarya. Imana ishimwe cyane. Amagambo y'uyu munsi numvishe ari cyane cyane mu bintu bijyanye no kwezwa no kwa Kristo none imbere y'Imana. Imana ishimwe cyane. Ahanga ni Paul ari gugura aba Bakorinto ngo babwire ukuntu ngo bakwiye kugira ukuri no kutaryajya muri yo. Imana ishimwe cyane. Imana idufashe cyane twe kuba abakristo b'indyarya, twe kuba abakristo babandi umuntu adashobora kumenya icyerekezo barimo. Tugira ukuri twe kuba indyarya kandi tureke ibyaha. Yesu azabana natwe kandi azadushyikira muri byose. Yesu abahereza ubugishasha. Shalom, shalom.